Hari umugabo umwe nasabye akazi, arangije arambwira ngo ninze, nzi ko ngiye gukora interview, nsanga ni muri lodge. Hari nka data. Uwo munsi, kuva uwo munsi nahise mparika ibintu byo gukorera abantu. Byo gushaka akazi mu byo bantu. Gushaka akazi mu bantu. Ubwo umusanze muri lodge byagenze bite? Naragiye nyine, ngerayo. Nyine hari ukuntu tukiri abana, nageze aho ngenda nca mu bintu byinshi byinshi nyine binyigisha kumenya ubwenge. Narabibonye. Bimwe mu bintu mbibona waciyemo, ndagira ngo ujye unabivuga, ujye just try to indicate. Si ubu nahera hera. Reka duhere kuri icyo ngicyo cya mbere. Usabye akazi, umuntu avuga ati uzaze nguhe akazi. Kari akazi kajyanye n'iki? Kari akazi kajyanye no gukora kuri reception. Kuri reception ya hoteli, resitora, iki? Resitora. Resitora. Arakubwira ati duhurira aha, uze tuvugane iby'akazi. Yego. Ugezeyo usanga ari muri lodge. Ni lodge. Niki cyakurikiyeho? Yarambwiye, namaje se hano tuje ni hehe? Arambwira ngo harimo resitora, ngo uza niho uzatangirira gukora. Nanjye nk'umwana wari ufite imyaka 19 gutyo, 18, ndamwumva nyine, nkumva nibyo. Ndangije ndagenda, tujya mu cyumba, turicara. Ndavuga se ni hano ndi bukorere interview? Arambwira ati yego, niho uri bukorere interview. Ndangije ndamubwira ok, turavugana. Ahita atangira kunkoraho. Atangiye kunkoraho rero, muri iyo case nabonaga n'ubundi nta hantu ndi bujye, ni njye wizanye. Ni iki? Ndamubwira ati nunkoraho gato ndavuza induru kandi baragufunga, ninataha nderekana ibimenyetso by'uko wamfashe ku ngufu. Numvaga nta kindi kintu nyine kigiye kuba, numvaga bamfashe ku ngufu birangiye. Hejuru y'uko muri icyo gihe nari isugi, nta kintu na kimwe nari nzi. Ubwo arangije nyine arambwira ati we humura, we si uri umwana, ibi bintu wabikora, ni ibintu bisanzwe, ntabwo biryana. Ndavuga eh. Yago, narihebye, ndabwira Imana kuko nta kindi kintu nari gukora. Arangije nyine agera aho arandeka, baramuhamagaye, agera aho arandeka, mpita nsohoka ndagenda. Kuva icyo gihe mu mutwe wawe Kuva hajyamo icyo gihe, iki? Mu mutwe wanjye hahise hajyamo ko ntazakorera abantu. Ndibuka ntangira gucuruza.